Mbifurije ikaze ndetse n'ibihe byiza nshuti bakunzi ba Ismail Talk Show. Ni amakuru y'imyidagaduro muri rusange, tuganira kuri sports news, showbiz, entertainment na social life muri rusange, tukareba byinshi bigiye bitandukanye n'ubundi bigenda bivugwa hano iwacu mu gihugu cy'u Rwanda. Nge nitwa Ismail Papi Muhinda, nkwibutse kumubaza kuba wadukurikirana uciye ku mbuga zacu nkoranyambaga nka Instagram. Nge nitwa Ismail Talk Show n'ubundi yewe hano kuri YouTube channel, ugakora subscribe, like, share with a comment please guys. Tubane ku makuru agiye atandukanye, sports updates, news ni nyinshi cyane rwose, gusa tubahitiramo za zindi z'ingenzi kugira ngo mashe gusobanukirwa mumenye naho imikino muri rusange igeze by'umwihariko mu Rwanda yewe no muri showbiz. Mabizi ko tubageraho henshi hatandukanye, tukoze na bya bindi n'ubundi benshi batifuje kwamenya ariko tukabibabwira n'ubundi. So mbifurije ikaze wowe uherereye ikota amasimbi n'ubundi dukurikirana n'ubundi cyo kuzo mboga nkoranyambaga zacu, wowe uherereye mu Rwanda hose mu gihugu ya amajyepfo y'aba majyaruguru burasirazo ndetse n'umurengerazuba. By the way, mu mujyi wa Kigali ho ndabizi ko muri abasangira ngendo cyane, muradukunda cyane. Uyu munsi rero inkuru nyamukuru ni mu ikipe y'igihugu Amavubi n'ubundi cyo kugarukaho, iminsi ishize twababwiye kuri update news yayo n'ubundi, nyuma yo kubahamagaye ikipe igomba kuzifashisha ku mukino wa Cap Vel n'ubundi igomba kuba muri kwezi kwa 11 yaba ubanze ndetse no kwishyura n'ubundi. Kandi uyu munsi turaza kubagira n'undi mu bakinnyi bayo bakomeye cyane bamaze iminsi ya trending stories zigiye zitandukanye, ati abakinnyi b'ikipe y'igihugu Amavubi bamwe barabyibushye, abandi bazanye ngo amabuno, abandi ni inkuru zagiye zimenyekana cyane, ariko sibi dushaka kugarukaho cyane uyu munsi kuko ibyo ngibyo byarabaye n'ubundi, ariko turabizi neza ko hamaze hafi amezi 7 yose abavandimwe mu ikipe y'igihugu yaba mikino yacu mu Rwanda nta ndumwe ukora kuri baro, nta ndumwe ukora ku mwitozo wetse bisanzwe nyine, kandi ibyo ngibyo nacyo bigiye kubafasha ku myitozo yabo n'ubundi ko basanzwe bakora imyitozo ikomeye cyane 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 ko n'imibiri yabo n'ubundi usanga n'ubundi ibikenera izindi mbaraga cyangwa se energy zitandukanye kugira ngo zibashe kuba zajya kuri fitness bitewe n'ibyo baba basanzwe bamenyereye. Twibuse iyo n'ubundi imikino yacu itegejwe n'ubundi kuzaba n'ubundi vubahanga mu kwezi kwa 11, turabyibuka neza ko n'ubundi bakinnyi bahamagwe muri weekend ishize nibura mu ngubu hafi iminsi 5 irashize ikipe y'igihugu Amavubi ihamagawe. Tuzaza kuza kuganira by'umwihariko na Emery Bayisenge, hari ibyo yatangarije itangazamakuru nyuma y'uko havuzwe byinshi ko bameze nabi, ngo batemo kwitwara neza, bamwe ngo bazanye ibintu n'ibitsi n'ibiki yewe, ndetse na Bakame cyangwa se ndeshimilik Bakame. Of course ne tuzaza kuza kuganira umve se amaze gutangaza iki muri rusange. Ni nayo mpamvu rero bikijwe gatoya wenda mu bakinnyi bagiye batandukanye bari muri camp cyangwa se bari muri mu mwiherero w'ikipe y'igihugu myitozo deri mazafi ame iminsi 6 yose ino munsi wa 6 turiho gakimenye Eve umukinnyi wa Kivu Sport arimo abakinnyi nka Barashangwa Michel barimo n'ubundi Bahirike Bakame n'ubundi barimo hariya mu badefense n'ubundi kwiza kuri ngubaye Emery Bayisenge n'ubundi barimo hariya n'ubundi mu hagati bakinnyi nka batandukanye nka ba Marte Fabrice bariyo nka ba Eric Zidane bariyo uyu munsi ba ni benshi batandukanye nk'uwitwa akugeza kuri urungo wa ba Steve nawe ariyo ko abona imo kuvuga n'ubundi ni bari mu ikipe ya PLF sabane ntago barava hanze abandi nko muri forwards n'ubundi twavuga n'ubundi ko ari bagiye kinyoje batandukanye n'ubundi kizo kuri ubu benshi nko twavuga kizo kuri ubu hariyo Mico Juste haribo ba Hakizimana Muhajili ariyo nimo kora imyitozo n'ubundi ba Chuti Dominic Savion nawe bariyo n'ubundi. So muri rusange nuko bihagaze, ariko inkuru nakubwira nuko twanze tukumva n'ubundi ese bihagaze gute muri mu myitozo muri mitsi ratu bamaze iminsi bitoza n'uriya mu ikipe y'igihugu Amavubi n'ubundi. Reka tuze twumve Ndayishimiye Eric Bakame
umwe mu bagabo bakomeye cyane, umwe mu bagabo amaze igipe bamaze igihe kinini mu kibe gihugu n'ubundi, umwe mu bagabo bafatiye ikipe y'igihugu mu myaka myinshi cyavuze n'ubu ngubu, umwe mu bagabo bafite experience koko mu ikipe y'igihugu, bazi impamvu bari ahangaha kandi bazi ni impamvu bagomba kuba kora akazi kabo kagiye gatandukanye mu by'umwihariko kwa yarinda nk'izamu. Mandi magambo, umwe mu bagabo bakoze cyane niyo mpamvu tugiye kubanza kumuheraho yombi byatangiriye cyangwa se yatangarije itangazamakuru nyuma y'uko amaze hafi iminsi itandatu hariya muri Botcamp. Itatu ya mbere yari iminsi iravuga ko itari yoroshye ku bakinnyi bitewe n'umubiri n'igihe bari bamaze badakora imyitozo. Ugereranyije n'uko twaje ikimaze guhinduka ukurikije wenda ku rwego rw'abakinnyi ubyo duhagaze kugeza aka kanya, urabona ko yaba kugabanya ibiro ndetse no kuzamura umwuka igihaha hariho biri kugenda neza ku buryo kugeza aka kanya nk'uko abatoza babikurikirana cyangwa se baragerageza no kutubwira, abatubwira ko hari aho twavuye hari naho turi kugenda tugera. Nibyo koko, ntabwo navuga ngo ni ibintu byoroshye aka kanya, ariko ku Banyarwanda ubundi baravuga ngo u Rwanda ruratera ntibiterwa. Cya mbere na mbere objectif yacu uko twaba tumeze kose, cyane cyane ko tumaze gukora imyitozo kandi ndakeka tuzagera no ku munsi wa match, byanze bikunze turi nko kuri 80%, numva ko tuzaba twakoze ibishoboka byose kandi nzi ko tuzitwara neza. Nk'umukinnyi ufite experience birumvikana cyane ko yatangaza ibingibi mu magambo ati nubundi tugomba kwitwara neza uko byagenda kose, ati kandi urabona ko harimo impinduka zigiye zitandukanye, ati nubundi ntago twe dumaze tutumeze neza, tumaze hafi amezi 7 gusa mu minsi 6 yose tumo kugenda twitwara neza gake gake. Nubundi icyo umuntu yarenzaho nuko nubundi uyu ndeshimye Eric Bakame nk'umwe mu bafite experience mu ikipe y'igihugu, nubundi ntago nta kintu twamurengerezaho, nuko uvuga ati ahubwo courage, vraiment courage, ubwo amakuru ndo azagenda adutangariza. Gusa n'ubundi hanaganirijwe witwa Emery Bayisenge. Uyu musore Emery Bayisenge mwibuke neza muri cyane ya 2016 amarabyuka neza ko yize gutsina igitego cyiza cyane kuri Kufra ubwo twakinaga n'ikipe ya Cote d'Ivoire ku mukino wa mbere wafunguraga cyane, n'ubundi bikanazana kudufasha kwa twakinjije muri 1/4 n'ubwo nda bitagenze neza kitu tugatsindwa n'ikipe ya Congo Kinshasa tego biri kuri 1 basujya Ernest murabyuka hanga hano ubundi. Ariko icyo nshaka ko tugarukaho nuko mva amagambo uyu musore ufite experience mu ikipe y'igihugu mu defense ni mwiza cyane, wahoze n'ubundi akinira amakipe agiye atandukanye hano mu Rwanda y'aba PFC, uyu munsi ari muri AS de Kigali, yewe yanaciye mu bihugu yitwa Emery Bayisenge. Muri rusange yitwa wenda tumuvuze gato mbere ko tubanza kumva ibyo atangaje n'ubundi atangariza itangazamakuru mu rwego rwo kumva uburyo bahagaze. Muya kenshi yakomeje kubaza ese ikizere yabafite cyangwa se uburyo bafite ikizere ara muri myitozo barimo gukora kugira ngo bashe ko bahura n'ikipe ya Cape Verde bihagaze gute, tone tumwumva gato ya tugaruke dusisengura n'ubundi ku magambo Emery Bayisenge umukinnyi w'ikipe y'igihugu ndetse no Wise de Kigali maze gutangaza. Okay, mu minsi 5 ntabwo byari byoroshye kumara amezi 7 hafi 7, ariko mu by'ukuri nyuma y'iminsi 5 umunsi ku munsi harimo progression. Urabona ko umunsi ku wundi turi kugenda twevore wa boro boro, nubwo bitoroshye ariko mu by'ukuri iminsi 5 hari improvement. Urebye
muri bihe twari tumaze igihe tudakora ku mupira, ariko tumaze ku improvinga feelings z'umupira zitangiye kuza, ama automatisme atangiye kuza. Mu byukuri icyo twari tubura cyane ni kongera kumva gukora ku mupira cyane, ariko nabyo bitangiye kuza. Icyizere kirahari, mu byukuri nidukomeza gukora uko turi gukora, nidukomeza gukoresha imbaraga, tukumva iby'abatoza bari kutubwira, icyizere kirahari. Ntabwo byoroshye, biradusaba imbaraga nyinshi, bisaba gukuba inshuro eshatu kuzo twari dufite kugira ngo zira match zizagende. Mu byukuri hari icyo tumaze kugeraho, ariko icyizere kirahari. Yes, umukinnyi ufite experience, umukinnyi w'umuhanga koko, umwe mu basore twavuga ngo bagire runini bagirira igihugu cy'u Rwanda, mu by'umwihariko ikipe y'igihugu Amavubi. Kubera ko nuramuka wibutse neza imikino myinshi igitandukanye, uyu ni umwe mu basore mwaka 2011 2012 witabira igikombe cy'isi cy'abatarengeje imyaka 17. Nabyibuka neza ko iki gikombe cy'isi cyabereye hafi muri za Mexique. Umukinnyi umwe mu bakinnyi bayoboye nyine ikipe y'igihugu nka kapiteni, yewe ni umwe mu bakinnyi bahagarariye ikipe y'igihugu u Rwanda mu mikino igitandukanye y'igihugu, yaba muri CHAN ndetse no muri CAN, cyane ko ari umwe mu bakinnyi kuba afite impano. Icyo twamuvugaho ni iki? Emery Bayisenge nk'umukinnyi ukomeye mu cyiciro n'abasubiza itangazamakuru, yaba we na Bakame bafite ukuntu babisubiza rwose, umva nyine ko bamenyereye itangazamakuru, bamenyereye ibintu byo kuvuga n'itangazamakuru byo butandukanye, yaba mu buryo yabajwemo bijyanye n'imimerere yabo cyangwa se imibiri yabo ukuntu yari ihagaze. Ati twatangiye nabi, twatangiye bitameze neza, ariko uyu munsi ukuntu bihagaze. Ni nayo mpamvu buri muntu wese avuga ati wow, n'abakinnyi koko bafite ukuntu bajya byinshi batekereza. Ati twatangiye nabi, ariko kugeza kuri ubu ngubu ni buri minsi itandatu nubwo hari ikintu kimaze kwiyongera, twatangiye gukora kuri baroni iyo umuntu afite fitness. Nanone ati urebye icyizere cyo kiba gihari, aho turi abakinnyi tuba tugomba gukora kandi cyane, nta n'impamvu yo gutinya, burira tugomba gukora cyane uko dushoboye, tukazagerageza uko tukareba uko twahesha ishema ikipe yacu y'igihugu Amavubi muri rusange. Ikintu twakomozaho n'ubundi, ikipe y'igihugu Amavubi igomba guhura na Cap Vert mu mikino ibiri, n'ubundi yaba uwo ubanza no kwishyura ni mu kwezi kwa 11. Tubibutse neza ko ino ikipe y'igihugu n'ubundi igomba kuzahura na Cap Vert n'ubundi mu kwezi kwa 11, ariko bamwe bati muramva ikipe y'igihugu nta myitozo ihagije ngo ari ifite, abandi bati ni gute abakinnyi bamwe bari hirya mu muri ikipe ya PFC, abandi bari muri camp ngo ntabwo arimo guhuza, abandi bati nyamara nta mikino ya gicuti twabonye. Ati kandi izo za Cap Vert tugiye gukina nazo zifite uburyo ziteguye, zifite imikino yayo irimo kugenda ikina. Nibyo, ariko nubundi n'umutoza ajya bigarukaho ati nubwo buryo dufite nyine kandi tugomba kubukoresha, yewe n'abakinnyi mva ko bigarukaho n'abavuga ati nubundi uburyo dufite tugomba kubukoresha kandi neza, nubundi ibintu bikajya mu buryo bwa byo. Ikintu wakomozaho cyangwa se wamenya nuko ikipe y'igihugu Amavubi n'ubundi igifite abakinnyi babyo bahamagawe n'urage batandukanye, yewe gusa harimo n'abandi bari batarahagira n'ubundi mu myitozo, bataragera mu myitozo, ariko n'ubundi bagomba kuba bageramo kare kugira ngo bashe kuba bakitegura neza. Uracyafite iminsi nibura myinshi mu kuntu, kuko ni mu kwezi n'umuri kwa 11 imikino igomba kuba yaba, urumva ko hagomba kuba hari imyitozo nibura ihagije, yewe hakabaho no kuba bashaka kuntu nibura bashaka kuba bahuza mu mikinire yabo, ngo yaba mu gukora kuri baro, yaba gukora ku mibiri yabo, ngo team ku ba technicians barabyumva neza cyane, bagomba kubikoraho byose muri rusange. Ikipe y'igihugu Amavubi rero iyi mikino igomba kuba yakitabira, ni imikino igomba kuza bashaka itike yo kuyitabira CAN cyangwa se igikombe cya Afrika, n'ubundi kigomba kuba mu mwaka utaha, ariko n'ubundi ikipe y'igihugu Amavubi bifite imikino mindi igiye itandukanye myinshi, yewe n'amakipe amwe n'amwe hano mu gihugu cy'u Rwanda, bwo ndavuga nka APNDS na SG Kigali, ni mu kwezi kwa 11 bagomba kwitabira imikino ya Confederation Cup ndetse na Champions League, n'ubundi y'abakuru apendetse na Aizo Kigali, n'ubundi bisa nkaho n'ubundi benshi bavuga ati bari kuri rushing, ariko ntabwo ari rushing kuko ni gihe nyine urabizi ko COVID-19 iyo byakoze byo byaragamba munwa, ahubwo icyo umuntu yareba ati ese ni muhe buryo giye kwitwara muri ibi bihe.
muri rusange nibyo ngibyo umuntu yaba akomojeho abandi batise bakinyi zimache niziba tabatoza cyese n'abafana muri rusange bose bazinjira muri stade ibyo rero tuzabikomozaho nubundi mu gihe bizabyatangajwe cyane ko bitangazwa bigenekereje n'uburyo COVID-19 yihagaze kubera ko ni ikibazo gitoroshye cyane mwa bantu mwe kandi tuba twagomba kuba twareba icyo twavuga ni kimwe rero dushyigikire ikipe y'igihugu Amavubi turebe se niba hari kizakora gusa icyizere cyo umuntu agomba kugihorana umugani b'abavandimwe bacu ati no kuba inkotanye cyane rero ubwo ngubwo nukomeza kureba niba hari icyo Amavubi yazagira icyo akora imbere ya Cap Verde n'ubundi igomba guhura nayo cyane ko yo ikipe ikomeje imyitozo nayo n'ubundi mu mikino ya gicuti gitandukanye natwe tugomba kubikora kandi tukagerageza uko dushoboye kujya byazamuka ni niyo mpamvu buri wese yatekereje kuri kingi ati ni gute ngomba kufana cyangwa se ngomba kuba natangira uruhare rwanjye ku ikipe y'igihugu Amavubi muri rusange nk'aba sportif n'ubundi niki buri munsi agitekerejeho ni niyo mpamvu rero babwira ngo reka twese turebe icyo cyakorwa cyangwa se icyakorwa maze tuzabe ikipe y'igihugu Amavubi tuyifurije ishyano ihirwe nk'ibisanzwe bakomeza gukora imyitozo kandi Imana ikomeze ibafashe tuzatsindira ikipe ya Cape Verde yaba kwishyura ndetse n'umukino ubanza twibutse neza ko ikipe y'igihugu Amavubi imikino ya mbere ibiri ibanza yabashije kwitakaza murabyibuka neza rwose yaba muri wa Mozambique n'indi mikino nakekana ni baruwagana niba ari sinibuka neza ariko ibiri yose yabashije kwa yayitakaza n'ubundi nyuma yuko n'ubundi bwo iyo ibiri yitakaje ni nayo mpamvu tugomba kwinjira muri iyi mikino ya Cape Verde ese tukareba niba hari icyo ishobora kuba yadufasha cyangwa se twazava muri elitsinda turimo nk'ibisanzwe rero ni sports news updates nitwa Ismail Papi Muhinda kora subscribe dukomeze tubane umunsi ku wundi unasangize igitekerezo cyawe uko ubyumva ikipe y'igihugu Amavubi uyifitiye ikihe cyizere tuganire.